tukwirukane amahoro turatangira kukwihanganisha kuko turabona uri mu butabazi uri ndi mu butabazi kubera ko hano habaye impanuka batubwira amazina yawe amazina yanjye nitwa Edouard Gashira bake ariko nzwi ku izina ryitwa manager manager uri gutabara nk'umuntu ushobora kugukorera hano nkorera hano umuturanyi wanjye tuhana imbibi umuryango ukurikiraho niwo wakorewe impanuka njye kuko nsuza resitora ruhande yayo we yakoraga butike butike niyo habaye impanuka iyi mpanuka yabaye uri aside cyangwa uri hano hafi neza nari ndi mu rugo kuko byabaye saa munani z'ijoro bishyira saa cyenda abakozi baba ku kazi mu gikari nibo bampamagaye ati umuturanyi agize impanuka witwa Yvonne ubwo nahise mbyuka mpita nza gutabara kureba uko byagenze nyine nsanga habaye impanuka ikomeye idasanzwe nabwo bwa mbere nimbonye impanuka ingana gutya nibwo bwa mbere wari ubonye ndabona inzu yaguye inukamye yaje ihita irenga inzu inzu ikamyo yavuye haruguru ku murenge wa Gisozi imanuka kuko hamanuka iyo igeze mu ikorosi rihari ihita ibura feri ihita izamuka ya nzu iryama hejuru inzu ihita isenyuka ubwo abari barimo baryamye harimo nyirayo yahise yitaba Imana ako kanya n'umuzamu warariraga iyo butike nawe ahita yitaba Imana ako kanya ariko hari abandi bakomeretse babajyanye mu bitaro ibintu ari buze kwibaza iyo kamyo kugira ngo imanuke irenge inzu ibiti byo abantu mbere twaganiriye batubwiye ko ari ibiti yari ipakingira ngo biri no kugaragara mu mashusho umuntu ari buze kwibaza nk'umuntu ukorera hano ni ubwa mbere muri ino korosi ubonye impanuka ntabwo ari ubwa mbere iri korosi rikunda kugira impanuka kubera ko rirazinze cyane kandi haramanuka ubona harimo ikibazo gikomeye rwose leta yadufasha umuhanda ukagira icyo bawigaho ibyo byagenda neza niba ukorera hano rero mwafite inyubako muracuruza n'ubundi wenda ntabwo mwenda kwimuka hari icyifuzo mufite mukurikije uko muhabona mukurikije n'ubwoko bw'impanuka bumaze kubaho mu bihe bitandukanye murumva iyi tariki yatwara leta turayisaba yuko yenda yaduha nka dodani muri uyu muhanda cyangwa se bakaba bawongera kubera ari mutoya noneho ugasanga imodoka ziri kubyiganiramo yifite n'umuvuduko bashyizemo nka dodani ishobora kugabanya uwo muvuduko w'imodoka zihanira ubutabazi wenda bwakozwe gute tugana ku musozo saa mbiri hasi zabashije kuhagera nibura zigoboka abo ngabo rero uwo mwanya rwose mu rukerera saa cyenda n'igice gutyo zishyira saa kumi imbirase yaje bongerera umwuka bari bahari na polisi yahise yagera vuba vuba baradutabara ubwo tugerageza gukuramo abantu bari bahari bari barimo barabatwara babajyana ku bitaro nuko n'ibintu turi cyari kubikuramo niyo mpamvu ubona intoki ziri gusa nabi turacyari gukuramo ibyangiritse tubishyira ahandi aho tubyimura murakoze cyane reka tukwihanganisha kandi murakoze namwe imana ibahe